Ngomba gusekeramo. Murebe akarengane. Camureke mwana Sister none se n'umucuye, sister n'umucuye ntamuziho. Ni Bashobora guseka kugira ngo ari seriye. Wagiye wakigoryi, urabona nose nababa. Uretse. Ewe kamerama, waje ukamfasha. Oya, ntago nongera akuriye amashusho muri kwica umuntu, akuriye ndekera ibikoresho, akuriye amashusho muri kwica umuntu. Umva se, data we, njye ngiye gufata igiti ntagere byose mbihondagure. Mama, data we, uye shayi Shiba na cya Shiba nacyo ni igisazi kiri kubica. Sister, va. Shiba. Vaho. Terura amaguru, fata. Yakuruye Shiba, buretse Shiba, kamerama, ibintu byose aranyishe, nabivuyemo, nandi gutabara. Uzana amazi. Sorry, ntago nongera, nayipfuye. Arandumyeho gaswera. Ngwino mwana, ngwino. Bigeze bagukingira. Ase David, nawe uri kubona abantu barwana nacyo kikabura gukiza, ari ikintu cy'ikigabo. Shani, waretse utani aramwishe Shani. Fata amaguru. Buya shawe, wikubita umuntu gutyo, wikubita umuntu mwana, mbabarira, wikubita umuntu. Terura amaguru tugende. Wikubita umuntu ariko n'iziyo Terura muntu. amaguru tujye Shiba. kujugunya muri ruhurura. Aka ni akarengane mwa Banyarwanda mwe. Baranyishe. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza, wowe wakoze subscribe kuri Noah 250. Nawe utarayikora, nizera ko aka kanya ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Manzi Imana, Manzi ya mwiza Masadunda, ndagusoje wowe uri muri Australia, Canada, Asia n'ahandi hose hagiye hatandukanye, wowe uvuga nangwa se wumva ururimi rw'Ikinyarwanda, wowe ukunda ibiganiro tugenda tukugezaho umunsi ku munsi, ndagushimiye cyane kandi ndagushimiye koko by'imvamutima. Maze iminsi rero, maze iminsi nakira inkuru zitari nziza nkuko mumaze iminsi mubona hano kuri Noah 250. Nakira inkuru z'uko byagoranye kwa Shiba. Shiba ni umukobwa wigize inda ya ruharwa ndetse atwara imitungo y'umugabo w'abandi, ariwe muzehe, ngira ngo muzehe muramuzi. Hanyuma rero haza kuba intambara z'urudaca. Mushiki wa Davide yari namwita umudiaspora kuko aba mu gihugu cyo hanze cya Dubai. Hanyuma aza kumenya iyo nkuru, aje kumenya reka amagambo menshi, bamufashe tugende. N'ubundi bandangiye ko n'ubundi byagoranye hano, amagambo ngewe njya ngira abari menshi, kandi kumanuka hano muramubona ko baba bari kure. Hariya hepfo ni kwa Shiba. Herekane mwana iki gipangu kiriho, baciye inkoni, igipangu kiriho kanari cyo kwa Shiba. Cameraman, bamusohoye. N'itegeko ndashaka nyine kuba musohoye mu gipangu ngo nuko muvuga. Ukagusohora se. Ubu ni itegeko, muzaricika se? Nta Munyarwanda ugira urengana. Umupangu bawugezeho ndagaswa, umupangu bapanze ngo baramuha nyoko. Cyangwa inkinira ku mubyimba ku manywa. Wamura akagenda n'ibirenge, nibyo nanjye nshaka. Inkweto ngo barazimwambura, aba ni inkazi yegereye ibatirira mu kata, ndagaswe. Mana yanjye, ajya amakuru ndayabaha pe, n'inkweto barajugunye, amakuru ndayabaha. Kamerama, amakuru yose uyashyireho. Kandi ndawukubita, ndawukubita, namutwike. Buriya muyivanyemo mwayishyiramo. Badufashije buje, badufashije. Meze bite? Ndawiza mu mitungo ya data urinjiza kugira ngo Nta Munyarwanda ujya urengana sha, reka dukoreshe. Kandi uriya nawe ari umugabo we David, ese umugabo n'umugore bari kurwana. Kandi ukumbuye imigeri yanjye akajya nkizingira. Byose ubifate. Ah, wese wawe kuki utaje wenyine? Umva. Kuki utaje? Naho manuka biriya. Wewe ushaka kureba ibinyashi? Arewe. Yego ye. Ushaka kumenyera nta mikino ngira nge ntunyegere iyo nzu ntayigira igikoni. Mbega inkoni. Nyegera gusa, nyegera nyine, nyegera banyita kira. Mirama byose ubifata. Fata amaguru nkwereke. Yana muri rukorari. Baramuteruye. Baramuteruye. Ese mwana muteruye umuntu gutya koko, muteruye umuntu nk'umurambo? Muteruye ari kukuruma nyine. Muteruye umuntu nk'umurambo. Yakura umuntu mwana. Ese Shiba nawe uri ndwanya. Muteruye umuntu. Shawini umuntu mbabarira utaniga umuntu mwana. Urandekura. Shani waretse utani ipe aramwishe. Shani fata amaguru. Muya shawe kubita umuntu gutyo. Ni kubita umuntu mwana mbabarira kubita umuntu. Amaguru tugende. Ni kubita umuntu ariko nizi yo muntu. Amaguru tujye kujugunya muri ruhurura. Aka ni akarengane mw'Abanyarwanda Baranyishe. None se nyine ntago David tuce umuntu mbabarira. Si iyo mirwano yanyu mwana mwayire. Uragenda wowe ntago ugenda. Mfite uwanzanye. Wahimbye cyagenda igihe nyine ongera. Mucunga umugabo wanjye yagiye mu kazi ngo muze. Ubu noneho mw'abantu muri kureba ibi bintu. Uwo mweru nakurima byivanze. Ibintu bita abantu babiri ko bishe umwe. Baranyishe. Va mu nzira. Umva se. Wamureke basi tuganire. Mbabarira. David. David. Mbabarira wibangura inkoni. Basi muganire. Murama baranyishe. Ibyanyu ntabwo nabyivangamo. Fata amaboko nkwereke. Tujyane ndaya muri ruhurura. Mwigize barongotane. Ngiye kubanza mukubita agende yazahaye. David ukumbuye umugeri wo mu mabya. Ukumbuye umugeri wahe? Toka shitani. Ngomba gusekeramo. Chamureke mwana mwe. None sister no mucuwe ntamuziho. Bashobora guseka kugira ngo ari seriye. Bagiye wakigoryi. Ndagutabara. Ngo reka ntabara umupuri. Yewe nawe uri ikigoryi. David umutabara umupuri. Apfuye. Umva se mwana. Umva se. Shani. Ngwino nkubwire basi. Kamera mahuta. Mwana bino bintu ko ntazi nibyo. Sorry. Naravunitse. Ewe. Yekubareka nta kuntu. Terura amaboko. Baragutobora umupuri. Ndamutobora umupuri. Cyo ni icyaha cya danje. Abahungu baba mwiterure bona nose nababa. Ewe kamerama waje ukamfasha. Oya ntago nongera. Akura amashusho muri kwica umuntu. Akura ndekera ibikoresho. Akura amashusho muri kwica umuntu. Umva se. Ngiye gufata igiti ntagere byose mbihondagure. Mama data we. Uyeshaye. Shiba na Shiba nacyo ni igisazi. Kiri kubica. Sister va. Shiba. Vaho. Terura amaguru fata yakuruye. Shiba beretse. Shiba. Kamerama ibintu byose aranyishe. Nabivuyemo. Nandi gutabara. Sorry ntago nongera ajya mu byawe. Aha, ntago mbizi kamera twigendere. Twigendere bicane. Nanjye batanyitse. Sister yamwemeje. Nta mikino ajya agira. Inde bemeje. Bina bibere bimeze nk'ibyikoze. Mwemeze fresh. Bina bibere bimeze nk'ibyikoze. Reka niyicarire hano. Reka mweze mwemeze amukubite none nje ntanare. None se uhagaze. Nese bicane mani buri kwicana ariko waba. David. David nawe abanya ari umugome ndagaswe. Shobogome. David reka nkwereke. Buretse gato. Burya winyicire David irekera ibikoresho. Winkubitira cameraman. Ese kuza kubafata muri mu bugoryi nk'ubu ngubu. David tutarwanira ibikoresho. Barirutse. Uragutabara ngo uri mu bikoresho byanjye. Umva Shani. Abantu babiri shaka umuntu umwe. Shani ngwino nkwereke. Arabica. Reba imisatsi yo kuntu mwamukose. Si ibi bikobwa ubundi abantu ba hano. Yewe. Ndi gutabara kino cya ndi kugitabara nacyo ki. Bakururanye imisatsi barayipfuye. Arandumye ugaswera. Ngwino mwana. Ngwino. Ase David nawe uri kubona abantu barwana nacyo kikabura gukiza ari ikintu cy'ikigabo. Kinacyo nabo bari kumwe rata. Kubita indaya. Buretse mwana. Mwana, iri nago nongera. Mereze mikoro. Ukomeza nanjye kumbangamira. Rekura. Ndi mu kazi kanjye. Rekura. Ngende mu kazi kanjye. Ngwino ufate kamera yawe uyifunge. Gira vuba vuba. Ngandi ndekere ibikoresho. Rekura. Ndekere ibikoresho mwana. Ngwino ufate kamera uyifunge. Ngaho reka mbifunge, Ca hano ufate kamera uyifunge. Mwe mureba ngende ndi mu kazi kanjye. Ngwino ufate kamera uyifunge. Bica abantu ureba se ngo bafunze kamera. Ntabwo uri leta. Reba. Cameraman. Sister kubita. Kubita inzererezi sha. Ibajya. Cameraman. Babarira ibi ngibi ndaza kumenya. Bifate byose. Ngiye guceceka mu rwane wenda mwicane. Batangiye kunanirwa. Ugiye kumutera inkingo hehe? Mbabarira ugende, mbabarira nukuri. Akira ibintu byawe. Gwisha. Nikubise umuntu ase mwese ko mumeze nki. Mbabarira fata ibintu byawe. Ntabyo mfashe. Ibi bintu byabo gisimbizi. Cameraman n'ibisaha n'ibiki wafashe ibintu byawe mwana. Mbabarira ufata ibintu byawe. Akira. Uracyari kumufata kabiri. Cameraman. Niba nawe ukajya ntiwandusha imbaraga. Mwabantu mwe ngira ngo murabibona uburyo mbisize ngenda genda naniwe narivunikiye ntago nabyivangamo badahura nakandi. Ushaka umupfu mu izina rya Yesu. Akira ibintu byawe. Ibintu si byawe. Ko ndaguza. Ndagaswengengere. Imitungo ya data urumva arajya hasi se atarusha imbaraga. Ase mwahuriye mwadanye. Umunyamakuru uribeshya ukagera inkuru mu. Sister. Mbwira rata byagenze bite bimeze bite? Genda gushaka kumwirukana mu nzu ya data. Papa nawe ubwe yivugiye ngo shinga ushaka. Ushaka kumwirukana mpaka. Cameraman. Ya nta kintu narenza kuraho kamera. Ibindi ndabimenya nyuma nta kunene nabigenza.